Salama jeje. Salama tuzigana na mwana. Makuru mjana. Ni sawa? Kumeza neza. Smart man. Uvuye? Uvuye epi kwa lala tata. Mbira marako haga. Rangiza waka tangira. Kwi haru wanda wakaru senyo. Mese. Na usuju hajera. Yombo. Ewa ninjenare ya masa kabisa. Aliko jie mjirina. Yachigabu. Ari kuria mugore. Mujirina makwa kwa gomba kuyagara. Ubundi sitwe twatumye barusenye. Ni bare ubukene buri hanza hatwara kubiswe twarapfuye bahamara guhaga bagasenya urwabo. Yesu senye ubwo bigenda bite? Umutizo muhoro reka tubatize. Ngenere yamaze. Rekareka. Umugabo yarampamagaye. Arambwira ngo ngwino nguhe diro. Amba amafaranga weza ngo ujye kubwira umugore ngo uzamwoshye turyamane njye muri gufata amufatira mu cyaha. Ubundi kuyarya kabisa. Mbese ndumugiye kuzana yandi. Urasa ko nambaye neza nawe reba rwose. Mbazam. Yetaba hano. Kongere gute? Yetaba. Ariko wese wansanze hano wunca. Ariko umenya ko ni nyokobuja. We know them get over your marbles. Marriage is serious. Because I'm very cheap, one mother can't. Ugoreruje kumpagarara imbere wifashe nk'agatado wo kugira ngo ubone ukuza kunjyongora gavumvura n'umburambaze iki. Abasiko nakwere ku muryango kandi mu muryango. Kubundi nagusiko n'inyoko bujuru umusazi bakurashe mu mutwe. Ngo mabuja. Mabuja riya. Kangu bazare. Umburambaze iki. Wowe ndabizi kure za. Uganire none. Uriya mugore usa n'inyama y'inyoni akora iki hano? Ariko yewe umve no mperegese. Ngo nk'inyama y'inyoni ngo se ubusute. Oya mbawe nsobanura rwose sinumva n'umukozi. N'umugore n'umuhehesi. Mitsi y'igisambo ni 40. Kandi reka nkubwire. Nyirurugo yaraje n'ushaka uryo ko. Konyereke. Nyirurugo. Nyirurugo ni nje kandi kuba nagera mu rugo amategeko ngomba kuyahinga. Wowe uyahinga. Ugomba kujya ubyuka. Ureba suve zanjye ahantu ziri uzifuru ziteri pass ugenda uzisinga uzisubiza mu bubiko. Ako umuntu uvugana nawe ubundi uramuze waje kuva wagera hano uzabaze na boss wawe nje ku mategeko natanze nta ukuraho cyangwa ngo yongereho wanjishyu zinga ubundi suri yaruzanye niyi uruzi iyanzanye niyi zagusubizayo kandi ubunakwere ku muryango wowe wamperegese kiwe se ndokubwiye nguze muri inzu we kwaje gugu kamize uri imbe uziko kuvugira muri inzu n'imbeba zari zirimo zabimenye ko waje zikagenda sonerayo nyinyinyinyinyinyi kururuzinga ubundi ugoswe kugana na nyoko mabuja mabuja riyari cundo mvi mbere ni kwa rupfu umva nkubwiza ukuri uzabaze na boss wawe wakuzanye zinga amabingo usubire yuvuye kuko nge ntiwamenye uko wiboneye umfa zinga amabingo usubire yuvuye ndagiye ariko ndakwirukanisha muri ariko wanyumvishe karaginye ugenda nkubure toka mucafu weye soni wowe uraza ko kameze karagenda wagira buretse ariko none se shamba no yego ndakumva matiya hitse se sha nda bivye nakiba se duherukanisha ako ni bya bindi nubundi tore eh kose nabo guko ko ese uyu mugabo yanze kumwembere oya ndavuga kuri ya negisi ah ya negisi akamatira cyaje ukareba ko wakora kora niri yanzu ya nyokobuja ariko negisi rero nyigeze kure ndi kugenda buri munsi ntera makara nongera ntera makara ndetse urebye ndenda kubigera nyamara nzarya Komeza wigira umwana wigira umwasama nk'ashobora. Matiya nuko ntabwo ngomba kwigira umwana. Ariko sha manoina. Cha wa muntiza nk'ijoro rimwe we. Amatiya nakuzi wowe. Sha umva. Cha.
Nukuri. Ngo njende nibere bo. Ayo masaha yose. Yose. Ntawe. Ja, Manoina. Utanyibagize se mwana nanje kuramufaranga. Iki kigabo cy'ambere yibamba. Yankujeho neza neza yandaye terekare. Dore no mu nzu mukanya wabonana nageze ahanga nukuri sarahari arahari baretse ko yaha bataha bantacyo yantwara yangira ati ubeshye ugira ngo kuva yazana kanga ya mperegesiye yari yava muri uru rugo baryamye barya amafi barya amakoko ntibakiryuka ariko si iyo mperegesi buriya ibanita na nyukusha sese ubona kuba mushyize iryiriya muri annexe nyine urabona hari icyo bya hano bikimo yabaye umukozi basaviye komeza wigira umwana oya ndi wowe icyo icyo cyo ndakita imboga zibona abantu aya matia nta uhumura ni gake gake runono runono gashiduka nagezeyo dore ngiye icyo cyaje sibyo nakubwira gase ngo kiraje kubona kigenda kigenda kininagira kiki aha Wenda wasanga ntawamenya da azawuguha buriye nzawumuha rwose nzawumuhasha were imyumba ati reka da igiti kimwe baterega n'icyo nkwemera uri shiti yanjye none se za wamaze kuvuga se ngo ntaga gukanga ninde cyangwa no mate ya sinshuti yawe gushuka bose unyumvi unyumvire bose kankubwiza ukuri urabizi twarakuranye kandi uri inshuti yanjye oya mubwire kuba warampaye akazi ntabwo bivuze ko wajya kusuzuguza iriya mperegesi yawe wigeze ubona nsuzugura mabuja wa mbere yakora ariko iriya mperegesi yawe uzi ko n'imbeba zabaga mu nzu zirukanye kubera iriya ntuzayo wazanye Matias ararenga mubwire noneho mwicara no muri kujya umugambi wo kugira ngo muze kunuka munukire n'umugore kandi zamu Deni Matias uri kugutera. Reka kuvuga gutyo ni. Uramenye wa mugabo we? Uramenye ibyo bintu? Uramenye ukanshukira umukozi? Bitavuze ko nawe nubwo twakuranye. Tukaba uri inshuti yanjye nkuko bivuze. Yumvira. Utambira gutyo. Kandi nawe Matias kubuza muri rugo. Tukakuguriza amafaranga ukagenda ugakemura ikibazo cyawe. Yumvira. Ubusumpaya yahe. Ngo nguzo ntukiri wanjye. Umpaya yahe se? Manoina, harya ngo ni boss. Ni boss. Boss wa? No, uramukoresha turamuhenda. Ewe. Aba boss baragwira. Ahubwo gira uti yakabaye wubu. Reka da iki. Mumbwirire wenda wowe yakumva da. Umugabo wiruka umugore w'inzobisha usakuriye umugore mwiza kuri akamujugunyare. Matias, ceceka. Umbwirire wenda wowe yakumva. Asigaje nokumba. Matias, muceceke mbabwire. Eki se? Ibyo rero byose ibyo bavuga byose hano ni iwanjye sibyo iki urumva ko wabaye yo byaranye kugira inyuma y'igipangu cyangwa ujyane niyo nshuti yawe cyo nuko ntacyo wangira ntacyo nakugira iwanjye amafaranga najyaga ngo nta n'icyo muzongera gukura mu rugo urabyumva neza ngo amafaranga ntayo ngusabye byongeye kandi oh inzoga yimbwe tenzoka Je suis un peu plus de temps.